urukiko rutegetse ko Ishimwe Diodone alias Prince Kid afungwa imyaka itanu akanatanga ihazabu ya miliyoni ebyiri. Mu masaha 7 n'iminota mike nibwo umucamanza cyangwa se inteko y'abacamanza baburanishije ubujurire ku rubanza Ishimwe Diodone yarezwemo n'ubushinjacyaha binjiye mu cyumba cy'iburanisha. Wewe inteko yiburanisha yatangiye yisegura ku kuba urubanza rusomwe rutinze, avuga ko byari biteganyijwe ko urubanza rusomwa mu masaha 5 ariko bitakunze kubera indi mirimo rukaba rusomwe mu masaha 7 n'indi minota. Yatangiye abaza niba Ishimwe Diodone alias Prince Kid yaje kumva isomwa, ariko yaba Kid n'abamuhagarariye nta numwe cyangwa se abamwunganira mu mategeko nta numwe waruhari. Anabaza niba uruhande rw'ubushinjacyaha rwo bwaba buhari kugira ngo bwumve isomwa ry'urubanza. Ubushinjacyaha bwari buhagarariwe n'umwe mu bashinja Ishimwe Diodone, umudamu wari uri muri iyo team y'abashinjacyaha bashinje Ishimwe Diodone. Yatangiye kandi asobanura ibyaha Ishimwe Diodone yarezwe, harimo gukoresha undi imibonano mpuzabitsina, gusaba ishimisha mubiri, guhoza undi ku nkeke bifitanye isano n'imibonano mpuzabitsina. Aho yasobanuye ko guhera muri 2019 kugeza muri 2022 mu itangazamakuru hatangiye kunugwanugwa ruswa y'igitsina yaba iri muri Miss Rwanda, bityo mu kwa kane kwa 2022 akaba ari bwo umunyamabanga wa RIB yandikiye umushinjacyaha mukuru amusaba gukurikirana ndetse no kumviriza telefone ya Ishimwe Diodone. Umucamanza ahangaho niho yahise yinjira muri detail z'ibyaha uko byakozwe muri rusange, asobanura neza uko byagenze, icyaha uko cyagiye gikorwa akantu ku kandi. Arangije mu gusobanura iby'ibyo byaha n'uko byakozwe, yagaragaje ko ubujurire bw'ubushinjacyaha bwavuze ko ari byo urukiko rwisumbuye rwirengagije, harimo ibimenyetso bishinja Kid, ahubwo nk'uko bagiye banabivuga mu iburanisha. Muribuka ko ushinjacyaha bwavuze ko urukiko rwisumbuye rwaciye uru rubanza rumeze nk'urusinziriye, bakavuga ko urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwarebye ibimenyetso bishinjura cyangwa se bigira Kid umwere ariko ntibarebe ibimushinja. Ibi rero bikaba ari byo byateye ubushinjacyaha kujurira kuwa 31 Ukuboza 2022 nk'uko benshi mwagiye mubyumva. Ibyasuzumwe muri uru rubanza ngira ngo nk'uko mwagiye mubyumva mu iburanisha mu bihe bitandukanye, twagiye tuvuga ko harimo ikintu kijyanye n'ubuhamya, ubuhamya bw'abakobwa bavuga ko bahohotewe. Ahangaha rero umucamanza yavuze ko urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwarebye inyandiko zo kwa noteri, bakareba ndetse n'imvugo z'abakobwa bavuze imbere y'umucamanza, ariko ntibarebe ku nyandiko cyangwa se ku nyandiko mvugo abakobwa batanze, yaba mu bugenzacyaha ndetse no mu bushinjacyaha, kandi nazo zaragombaga kuba zisuzumwa. Mu gusesengura urukiko rwasanze nk'uko umucamanza yabivuze, yagaragaje ko mu manza nshinjabyaha ibimenyetso byose byemewe, kandi iyo byagiye impaka n'impande zombi biba byemewe 100%. Ashingiye ku ngingo ya 134 y'itegeko riteganya ibihano mu manza nshinjabyaha ku rubanza rwajuririwe mu gika cyarwo cya 40, urukiko rwisumbuye rwagaragaje ko VKF mu buhamya yatanze yagaragaje ko Ishimwe Diodone atigeze amusambanya cyangwa se ngo aryamane nawe ntaho bahuriye, kavuga ko nta atigeze akoresha ububasha afite kugira ngo abe yamusaba ko bakora imibonano mpuzabitsina ku gahato. Mu bushinjacyaha VKF yavuze ko Kid yamusambanyije inshuro zirenga 10, ndetse akavuga ko bimwe byabereye Kibagabaga ibindi bikabera mu busanza aho yubatse cyangwa se aho atuye. Akavuga ko bagiye bakomeza basambana mu bihe bitandukanye. VKF na VBF kimwe mu bindi bintu urukiko rukuru rwongeye gusuzuma ko aba babombi mu byo basobanuye batasobanuye icyabateye kwihuruza ngo bajye kwa noteri, aho bavuze ko nk'uko ubushinjacyaha ngo bwabigaragaje muri dosiye, uyu Maitre Nyembo uhagarariye Ishimwe Diodone ari we wagiriye inama aba bakobwa, akababwira ko bagomba
kujya kwa noteri bakavuguruza ibyo bavuze ndetse akavuga ko ari inyandiko zizabafasha mu gihe kiri imbere bityo ibi ngibi urukiko rukuru rukaba rwabishingiyeho rugaragaza ko inyandiko za VKF ndetse na VBF bakoze izo kwa noteri ndetse nibyo bavugiye imbere y'umucamanza atari byo byakabaye bishingirwaho ijana ku ijana ngo bigaragaze ko ibyo bavuze ari ukuri ahubwo hakwiye no kurebwa ku nyandiko mvugo z'ibyo bavugiye yaba mu bugenzacyaha ndetse no mu bushinjacyaha nyuma yo kugenzura no gusuzuma urukiko rwasanze inyandiko mvugo za VKF na VBF zo mu bushinjacyaha ndetse no mu bugenzacyaha arizo zemewe arizo zashingirwaho bareba koko niba Ishimwe Dieudonné yarakoze ibi byaha kuri VMF yari umwihariko muri no kese kuko ibyaha bye byari kugitike urukiko rukuru rwasanze urukiko rwisumbuye rutarasesenguye neza kubijyanye n'uburyo icyaha cyakozwe hatarimo ubushake bwuzuye nkuko banabivuze kuri VKF bavuga ko Ishimwe Dieudonné abakobwa mu buhamya bagiye batanga by'umwihariko kuri uyu VKF haraho bavuze ko mu buhamya yatanze yavuze ko yamusambanyije akashyiramo ku gahato ndetse ngakamubuza gushyiramo ariko ngo kid akanga agashyiramo ibi ngibi bakaba urukiko rwarabisuzumye rukabona hatarimo ubushake bwuzuye bwo kuba uyu VKF yarakoze imibonano mpuzabitsina ku bushake nubwo Ishimwe Dieudonné we yavugaga ko uyu VMF ari umukobwa mukuru z'ubwenge utakoreshwa ikintu atateguye nawe byavuzwe ko imibonano mpuzabitsina mu bigaragara yaba itarakozwe ku bushake bwuzuye ahubwo bakavuga ko bashingiye ku batanga buhamya aribo TTF na TGK ibyo bavuze bashingiye ku kuba VMF avuga ko yagiye asambanywa na Ishimwe Dieudonné mu bihe bitandukanye yitwaje ko ari kumufasha dore ko bavuze ko hari ibyo yari yamwijeje kuba yaramufatiranye muri guma mu rugo kuba yaramufatiranye mu ntege nke z'ubuzima umukobwa ari kubana na musaza we ibintu bitameze neza ibi byose bigaragaza ko uyu mukobwa atakoze imibonano mpuzabitsina afite ubushake bwuzuye iki ngiki rero kikaba ikimwe mu byo urukiko rwashingiyeho ruhamenya Ishimwe Dieudonné icyaha cyo gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gahato ku cyaha cyo gusaba ndetse no gukoresha ishimisha mubiri ishingiye ku gitsina urukiko rukuru nyuma yo gusesengura rusanga ari impamvu nyinshi zatuma Ishimwe Dieudonné ahamwa n'iki cyaha cy'ishimisha mubiri ishingiye ku gitsina kuko mu byo abakobwa bavuze kubera ko ibyo bavugiye mu bugenzacyaha ndetse no mu bushinjacyaha ari byo urukiko rukuru rwahaye agaciro harimo ibigaragaza ko uyu Ishimwe Dieudonné yasabye ishimisha mubiri rishingiye ku gitsina ku bimenyetso by'amajwi na raporo y'abahanga urukiko rwasanze binyuranyije n'amategeko uburyo byaba byarafashwemo uburyo byakozwemo byose ibi ngibi urukiko rukuru rwasanze binyuranyije amategeko rusanga uyu Ishimwe Dieudonné adahamwa n'icyaha cyo guhoza undi ku nkeke bifite nyisano n'imibonano mpuzabitsina aha ni kuri kese ya VBF nkuko mubizi nyuma ya ma message yagiye hanze agaragaza n'amajwi murayazi mwayumvise muri benshi arimo gusaba happiness hari ama message nayo yavuzwe ko Ishimwe Dieudonné yandikiye uyu VBF amubwira ati say yes please please ngo umukobwa nawe akaza kumusubiza ko bataryamana ngo bivemo ibintu nk'ibyo ibi ngibi rero nibyo urukiko rukuru rwatesheje agaciro rusanga Ishimwe Dieudonné iki cyaha cyo kitamuhama cyo kuba yarahojeje undi ku nkeke bifitanye isano n'imibonano mpuzabitsina urukiko rushingiye ku ngingo ya 49 y'itegeko mu manza nshinjabyaha mu gutanga ibihano nyuma yuko rusuzumye rugasanga kid ahamywa n'ibyaha bibiri cyangwa se yahamijwe ibyaha bibiri rwasanze kuba ubushinjacyaha bwarasabye ko Ishimwe Dieudonné afungwa imyaka igera kuri 16 kuba Ishimwe Dieudonné ari ubwa mbere akoze icyaha
akaba ari bwagaragaye mu bibazo nk'ibi by'ibyaha ibi ngibi biha ububasha iyi nteko nk'uko ingingo ya 49 y'itegeko mu manza nshinjabyaha mu gutanga ibihano ibigaragaza kuba bagabanyiriza ibihano uregwa mu gihe aribwo bwa mbere aguye mu cyaha ibi rero byatumye urukiko rwanzura ko Ishimwe Diodone akwiye gufungwa igifungo cy'imyaka 5 ndetse akanatanga ihazabu ya miliyoni 2 ndetse kandi akanatanga amagarama y'urubanza agera ku 440 ibi byose nibyo Ishimwe Diodone yaciwe cyangwa se nibyo yahawe nyuma yo gukatirwa igifungo cy'imyaka 5 benshi mu bakurikira baribaza Elsa uko agiye kubaho nyuma yo gukora ubukwe mu gihe gito umugabo we agiye kujya imageragere kuko urukiko rwanzuye ko ari ugufungwa ntago ari igihano gisubitse bityo rero nagaterera nzamba Elsa iki gihano cya ibi byaha byahamijwe Ishimwe Diodone biremewe ko Elsa ashobora kuwaka gatanya ejo mu gitondo kuko yahamijwe mu ibyaha birimo imibonano mpuzabitsina ibiki ibyo byose ni ibyaha bishobora kuba byasebya kandi murabizi ko kubashakanye iyo icyaha gishobora gusebya uwo mwashakanye aba yemere gusaba gatanya ibyo nta wabibifuriza reka turebe ko Ishimwe Diodone hari ikindi kizaba haracyari urundi rwego ashobora kuregera mu karengane urubanza rukongera kuburanishwa bundi bushya ariko nayo ni procedure ibyo byose rero turaza kubimenya nyuma y'iki gihe nta munyamategeko we wigeze uza hano ngwenda tubabaze niba icyo bari bukurikizeho nyuma yuko baburanye umuhenerezo birangiye gutyo murabibona ko abantu hano ibintu byakomeye abantu bababaye muri kubona ku mashusho hari abasohoka barira ntago bavuga ko abantu bishimye kandi kuko nta n'uwa kwishimira ko umuntu afunzwe gusa Ishimwe Diodone ubu ndahabahamiriza ko nta gushidikanya urukiko rumukatiye gufungwa imyaka 5 n'ihazabu ya miliyoni 2 ese kida azajurira azajya mu karengane ese kida aragimageragere Elsa azihangana imyaka 5 yo kuba ingaragu ategereza umugabo we ese ibyo nibyo byo kwibazaho Ishimwe Diodone yamaze umwaka muri gereza ya Nyarugenge nyuma agirwa umwere n'ukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ariko asubira mu buzima busanzwe akora ubukwe arasaba arakwa akora ubukwe burushyushye rwose bafisi barazinyoye n'abandi batandukanye bagiye muri ubu bukwe ariko nta kundi twebwe twizera ubutabera icyo butanze nk'igisubizo cyangwa se icyo bwanzuye nk'umwanzuro ntacyo twebwe twarenzaho reka twizere ko Imana ariyo nkuru twihanganisha umuryango wa Ishimwe Diodone twihanganishe Miss Iradukunda Elsa twihanganishe n'abandi bose bari bafite inyota yo kubona uyu muryango wiyubaka ubwo nyine ibyaha nuko bigenda ibyaha n'ibyaha yahamijwe ibyaha bigera muri 2 ngayo nguko eka minira hangaha ntibyoroshye kuvuga inkuru nk'izi inkuru z'akababaro ziba zikomeye ariko nta kundi